Twemereye abantu bari hano ko tugiye kuganira tukibaza ku bibazo abantu bafiteho amatsiko tutagiye kubanza kuvuga ku byabanje kuko byabanze buri umwe yavuze uko yumva ibintu mu buryo bwa byakirwa mu buryo buri umwe yabyakiriye uko abishaka ariko nge nawe ndagira ngo tuvuge ku birimo kuvugwa ubu nonaha ku bibazo bibaza yego njyewe Scovia navuze ko utagira urusengero mu Rwanda rukora umunsi yakubaho abaturage hari urwo ufite rukora cyangwa ntabwo inspection zabayeho ntabwo ari ku rusengero rwa RDMD hafunze isengero 9840 nyakubaho ikibazo cyanjye cyabazaga kuri wowe ntabwo ikibazo kivuga ku madini mu Rwanda kirabaza wowe kuko niwe navuzeho kandi ninge twavugagaho hano bikoroheye wasubiza ku kibazo cyawe aho kusubiza ku zindi nsengero ariko niba iyo nzira uciye ari iri bukugezeyo waheta no navugaga muri rusange kuko byabaye muri rusange nge ndabaza kuri wowe hari urusengero ufite mu Rwanda rukora i Rwamagana okay wowe ubwawe uri ku kinyamakuru igihe wavuze ko nta ruteraniro ufite nta rusengero ufite rukora ariko ufite ibyo ukora mfite inkuru y'ikinyamakuru igihe keretse niba wenda umunyamakuru nawe yakubeshyeye yego bavuga ko nta rusengero ufite mu Rwanda rukora yambajije aho nyobora aho ndi jyewe aho jyewe ndi ntabwo yavuze ishami cyangwa ikindi yavuze ngo ubu ngubu wowe uyobora hehe urimo kuyobora hehe wamushubije ngo iki namushubije ntaho mfite ndi kuyobora naho nayoboraga mu Ruhango nyabareka kusomere kankusomere abantu bari ku gihe barebe ku kijyana nta rusengero na rumwe isigaranyaho abantu bashobora hano kugika cyanditse ngo imodoka ya miliyoni 280 francs Bishop Rugagi cyo hepfo bagize bati kugeza ubu bavuga itorero ryawe ryatangiye 92 baragira nta rusengero na rumwe isigaranyaho abantu bashobora guteranira imbona nkone ku rwego nubwo ni inkuru yanditswe kugengera ngo wenda abayitegereye baraza kuyireba wowe ntawe uyobora icyo bivuga yego jyewe ntawe ufite nyobora ikibazo cya kabiri nabazaga icyo nibajije kuvuga ko udafite urusengero uyobora mu Rwanda narabeshye cyangwa simbeshye ndi umuvugizi w'amatorero ya Redeemed Gospel cyashyize mu Rwanda nshobora gusura itorero aho riri rikorera nk'uko nasuraga mu Ruhango nk'uko nasuye Rwamagana ariko jyewe nkaba ndi Kigali wowe nta torero uyoboye wowe ushinzwe gusura amatorero ndi umuvugizi w'itorero Redeemed Gospel cyashyize ryemewe n'amategeko ya Repubulika y'u Rwanda urusengero rwo mu Ruhango se ruturanye n'akabari hejuru ukahagira rogi cyangwa ntabyo twari dufite urusengero rwubatse rutujije ibisabwa hanyuma urwo rusengero dukora igishushanyo mbonera akarere karavuga ngo rero ibyaba byiza ko mwubaka neza hariya bigendanye n'icyerekezo tujya kwifashisha ahantu bambwira ko bahabonye ndababwira bahafate banyohereza amafoto mbohereza twicara nka bodi y'itorero administration tubohereza amafaranga yo kuhishyura noneho kugira ngo babe bahari nk'abakristo bafite encadre mahariya hanyuma natwe tutangire kubaka nk'uko akarere kabidusabye kabifitemo inshingano n'icyo gishushanyo kiri mu karere ka nyakubaho umuvugizi w'itorero nabazaga urusengero rwanyu aho rukorera ruturanye n'akabari kagira rogi ntabwo jyewe mbizi iby'akabare na rogi iyo nza kuba ari jyewe uhatuye cyangwa se uhashumbye kuko afite umushumba wawe bivuga ngo bashakagaho kwifashisha kugira ngo babe bahateranira hanyuma dutangire twubake mu kibanza cyacu itorero rya Redeemed Gospel Church ni ukuvuga ngo nubwo uri umuvugizi ariko ntufite amakuru y'insengero zose mfite abama makuru aribo bayoboye kwihangana Innocent niwe uyoboye itorero rya Ruhango
no kuvuga ngo niwe ugomba kumpa makuru natwe tugashira mu bikorwa byihutirwa kugira ngo tuzuze inshingano z'ibyo dusabwa. Ujya mu kiganiro se ukavuga ko navuze ibyo ntahagazeho nk'umunyamakuru wari wamubarije kubwira ko nta bihari cyangwa bihari. Nuko bavuze ko mfite inyubako yanjye bwite muhanga. Inyubako yanjye bwite muhanga none wogewe nkakodesha amaroji nakodesha nakabare nakodesha n'urusengero. Icyo kintu nicyo navuguruje navuze nta nyubako ngira yanjye bwite nta UPI mfite muhanga nta nyubako mfite muhanga nta nahantu nkodesha ibara cyangwa se nkodesha amaroji. Ariko nyine urusengero rwa Ruhango ruturanye n'akabari na ntuzo. Reka rero ngiye nguha amakuru ko n'amafoto ngira ngo kuri iyi space ariho icyapa cy'urusengero rwawe kiri munsi ya rogi. Ubutaha undi munyamakuru nakubaza bizagufashe kugira ngo ubizi. Hanyuma ahandi bituranye hari akabari niba mbazemera ko mwongera gukoreramo kuko barahafunze kugeza ubu. Icyo wenda katukigire ubwo ni amakuru ngo uhaye ubutaru uyafite n'ibyiza. Icya kabiri nashakaga kukubaza navuze ku modoka Range Rover. Yego. Modoka Range Rover wavuze 2017 ibuka umunsi. Yego. Andikwa no ku kinyamakuru igihe n'uyu munsi wasubiyemo. Iyo muri Canada cyangwa ni iyi Kigali? Iya 2017 niyo muri Kigali, iyo mfite niyo muri Canada. Iya 2017 niho nibazaga ngo waguze ute imodoka? Yewe sinzi imodoka kuko ntabwo natumwe imodoka zihenze gutyo ariko naragumagana kuko genda umunyamakuru n'amakuru nahawe. Waguze Range Rover ukodesha mu Gisare u Rwanda rwari rwabahagaritsemo n'ubundi gukoreramo mu 2017 nta modoka mbigufashemo wenda nk'uko wavuze kuri umunyamakuru nta modoka nigeze ngura. Range Rover bayiguhereye iki? Warayitomboye wayihawe n'umuvandimwe byagenze bite? Kubera ko wenda turi hano biba ari na byiza kugira ngo urujijo ruveho ya 2017 ni nayo mpamvu uburyo yubajije umuntu uba ufite amakuru yumvaho ya nyayo. Natanze imodoka yanjye ya V6 Montero nyiha umuntu w'umubishop witwa Caleb ufite itorero ikinshasa. Maze kuyimuha iyo Montero Pajero nari mfite, niyo modoka nari mfite. Hari hicaye nari nabatumiye ari batandatu. Range Rover ntabwo ariyo modoka nahisemo, nta nubwo ari modoka nifuzaga, nta nubwo ari modoka nashakaga. Range Rover yanje mu instance tariki 7 z'ukwezi kwa 7/2017 ari na surprise yabayeho. Icyo gihe Père Spirituel Archbishop yarari hano i Kigali, hari igiterane cyari cyahuriwemo n'abandi bakubashumba bavuye mu mahanga. Ndi nicaye muri biro Archbishop ari muri hoteli ari buza kubwiriza uwo munsi, iyo modoka niyo yagiye kumuzana. Imodoka imaze kumuzana aho ngaho nibona yewe nta nubwo iyo modoka ya 2017 irenze miliyoni 25. Range Rover igura munsi ya 25,000,000? Nigiye ubikubwiye ukuri, si ukuri se wifuzaga ko mbigusobanurira? Niyo mpamvu nimbo mbaza. Range Rover bakuguriye cyangwa baguhaye iri munsi ya 25,000,000 ingana na miliyoni 25,000,000. Range Rover y'umwaka wa 2000 yakozwe mu 2007. Ni izina gusa wenda iyo ndimo kuvuga ya 2017 wavugaga ya miliyoni 200. Mfite abayiguze barahari, aho yavuye harahari, ikintu cyose ukeneye kumenya ukuri kwacyo. Kuki bayiguhaye? Nuko bampana isaha, nuko bampana ikindi kintu, ntawe nigeze nsaba, ntawe nigeze. Aho Bishop naravuze ngo yego uri mushuti wawe uriya wandi kodinze, nubwo mwavuze ngo byatambutse mu kiganiro ntabwo ariho byanyuze, ariko nta kibayeho yahisemo ko wowe nawe mubizana ngo rubanda rubivugeho. Ariko nge naravuze ngo ni gute umuntu atunga Range Rover yego atarashaka ari itorero
bakorera bibona barwangura kuko niho nari inkunza kandi simpazi yego ayo nandi makuru zanye yuko ufite nabandi bakora hirya no hino utazi niba bakorera ku kabari cyangwa atari ku kabari by the way nguhaye amakuru utarewe niba bemera atasubira mu kabari cyangwa muri rogi ngendaho ngo kuki utunze Range Rover karabona inzu y'Imana ngo twisaba kuyoboka tugema ngiro cyangwa nta shingiro kigira kubera ko iyo baza kumitishamo bakamitishamo ngo akiri iki kintu kimwe no kubamitishagamo n'ikindi n'ibyanjye bwite navuga ngo no ngomba kubanza kugura ibibanza by'itorero ngomba gushaka kubanza kubakira Imana nta byanjye bwite by'imirenge bimeze uko fite hektari nyinshi hano by'ibibanza dufite ku butaka bw'u Rwanda biri mu mazina ya Redeemed Gospel Church mfite UPI ziri ku mazina ya Redeemed Gospel Church. Redeemed Gospel Church ntimaze sinyimaranye imyaka 30 kuko numvise abe abivuga ntago nyimaranye imyaka 30. Redeemed Gospel Church nyimazemo imyaka 14. Kugira ngo nundi muntu wari hano abimenye nyimazemo Redeemed Gospel Church imyaka 30. Umaze kukugeramo mu myaka 14. Yego. Ubatse insengero zibaye. Imyaka 10 ubare imyaka 14 ibibanza ubwabyo dufite aho tugomba gushira inyubako ku butaka bwose aho twaguze b'urusengero Redeemed Gospel Church ni nakazi gakomeye kuko ugomba kujya kuba ku rusengero umaze kumenya ingano na capacity ufite y'abakristo. Rushobora kuba ku rusengero rw'abantu 300 kandi ufite abakristo 2000 cyangwa se 2500 cyangwa 2300 no kuvuga ngo uko ufite umubare w'abakristo benshi niko uba ku rusengero rugendanye n'umubare w'abantu ni nako ubyibusha inyubako n'inyigo bikigwa neza kugira ngo utihutira kubaka ahubwo bitume wubaka ikintu kirambye kizamara igihe kandi buri muntu wese ashobora kuba yicayemo neza atari ikintu wubaka uyu munsi ngo ejo ugisenye. Ikibazo cyanjye cyabaga ngo yego mu 14 nta hari urusengero wari nubatse urusengero mu Ruhango ni nayo mpamvu nahagaritse kubaka iby'urusengero nirwo ruhari se ubu cyangwa nta ruhari nirwo nibyo nibo kukubwira nubatse urusengero mu Ruhango ariko kubera ko twubatse urusengero rutagendanye nicyo n'igishushanyo turarusenya none mu kurusenya twubaka shaka architect adukorera inyigo y'urusengero rugendanye na nuko igishushanyo mbonera kimeze tumaze gusenya aho hantu dushaka ahantu abakristo bagomba kuba bari temporary atari ahantu wo kujya kuba. Ibyo ngibyo ndi kuvuga bizwi n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango. Mugiye gukorera hariya temporary hanyuma mutangire mubake. Yego. Mwari mwatangiye rero bafungaho mwari mwagiye by'agatangaza. Yego. No kuvuga ngo izo processes zose zitwaye twazitangiye biri muri land center mu karere ka Ruhango. Ibyo namakuru yose ahari biri mu karere ka Ruhango. Nyakubahwa nonaha kankubaze nk'umuturage yego akarere kamaze imyaka 14 kataratwubakira aba wicaye ukumva ndimo ndavuga ko akarere katubatse amashuri dutanga umusoro watekereza iki wavuga ko bameye baraho meye uraho ari umukozi cyangwa atari umukozi ntabwo najya mu nshingano z'akarere wambazaga ibyerekeranye n'itorero niyo mpamvu nari nguhaye urugero impamvu nafataga ikibazo cya kabiri nshaka kwibaza nage naguhaye ingero urambwira ngo urimo urambaza ku giti cyanjye ni nayo mpamvu nagarutse ku giti cyanjye yego ntafate kuko mu myaka 14 ari mikeya kuri mwe yo kuba mufite igikorwa wenda gituma amateraniro ava mu buryo buteganywa n'amategeko mu Rwanda. Ikindi kibazo nashakaga kukubaza kuri space humvikanye umuntu ntigeze mvugaho mbi kuko ntari mu kiganiro ngo nje kuzana izo detail we yazanye utekereza ute y'abantu bakuganiye barwaye mu kiganiro n'ikinyamakuru igihe wavuze ko ushimira leta ko yarwanyije
cyangwa itemera ndetse bitanakwiye ku nyigisho z'ubuyobe aho umuntu uvundi kuvuza umwana kwigisha ibyo byose yabwo mukuru mu materaniro y'ubushe twarimo yabisubiyemo icyo nashaka kwiga hano mu waje kugana bamubwira ko uri umusengere urababwira ngo avuga ko ngo wasabye amazi ngokura amazi arayohera umwana mubona ababyeyi we twende pe kw'amahirwe make cyangwa igihe kigeze umubyera yego izo mvugo bazaga iwawe bakowe bagataha barira uko baje nge siko impamvu uyu muntu akavuga zaba nabeshye cyangwa bizaba ari uko ikintu nabanza gusobanura sinzi niba umpaye umwanya wo kubivugaho wiwi ndabanza nihanganishe uwo muvandimwe wagize icyo kibazo ndabanza mwihanganishe kubera ko hari ibintu bibaho unplanned cyangwa se ntateguye yanabisobanuye ko ntabwo nari mari nari ndi mu kiganiro kuri televiziyo ndizera ko yanabisobanuye yabivuze hano kuri space ntabwo hari umunsi w'amateraniro hari umunsi nari nagiye kwigisha kuri televiziyo nk'uko abivuze asabirwa randevu n'undi muntu wamubwiye ngo ariko wamuzanye akaza uwo muntu niwe bari muri contact nawe ntabwo bari muri contact nanjye sinzi niba ibyo mvuga byumvikana nk'uko yabivuze namwumvise hanyuma uwo muntu wamubwiye ngo zana umurwayi hano nawe bamufashe akafata itaxi cyangwa agafata imodoka akazana umurwayi jyewe batambwiye batanteguje ngo tuzanye umurwayi wenda mabwire ngo nonaha ndi muri studio cyangwa se ngiye mu kiganiro noneho mubanze murindire cyangwa muzamuzane ejo nabonetse niyo communication ntabwo yabayeho kuri jyewe hanyuma uwo muntu wamwijeje kumuzana agafata imodoka akaza akagera hariya afite umurwayi wenda hagera ntaranahagera kuko iyo gahunda ntayo nari mfite usibye ko ntajya nirengagiza n'umurwayi uwo ari we wese yampaguruka hano nkajya naho banumiye nkagenda icyo ni igikorwa ntashobora kwirengagiza na gato mu muhamagaro mfite ahari hose umuvandimwe wenda yakomerekejwe wenda n'icyo kintu ariko ntabwo mbifite ntabwo nigeze na rimwe mara ndevu uwo muntu wenda wamuhamagaye cyangwa se uyu wazanye umurwayi wanyihamagariye ngo nzanye uyu muntu noneho mumufashirize n'umubyeyi wanjye noneho nkamwemerera hanyuma yahagera jyewe nkamwirengagiza kandi namuhaye randevu icyo nicyo nyakubahwa niba uyu muntu namwumvise neza avuga ko igihe yari ahari waje kuza yego ari kurujya mu ofisi usaba ko amazi bayazana ukayasengera udakoze ku barwayi uburyo buri impamvu ni mu buryo bujyanye n'ubuzima muganga iyo atangiye akakubaza ngo waramutse disumize ute utangira kumva woroha nicyo ndimo gushaka kuvuga gatoya burya umuntu iyo yakubwiye si umunsi w'amateraniro si n'umunsi wo kwakira abantu si randevu bansabye cyangwa ngo hari umuntu tugiye kuzana urwo ruhande narwo mujye munaruvugaho ne kuba victime wanyemerera nkabisobanura ko mpari oya hano ni umunyamakuru uri kumwe na bishop abandi muratwihanganira wari umunsi w'amateraniro ok reka mbivuge gutyo muvandimwe ese waba waravuganye nanjye wenda ibyo ngibyo reka umunyamakuru wambaze wenda uraza kubyumvira aho ngaho munyemerere nyakubahwa mu mategeko hari icyaha cyitwa non assistance d'une personne en danger mu mategeko cyangwa se kutita ku muntu ufite ikibazo kimukomereye hari ikintu amategeko abivugaho kandi iryo tegeko ndarizi bisobanuye ngo hari ikintu ntashobora kwirengagiza ku muntu wampamagaye ku muntu wavuganye nanjye yasabye randevu noneho nkirengagiza wa muntu waje ubabaye cyangwa waje urwaye urembye nkareka nkabifata nk'aho bidahari kuko wenda banambwira niba nigeze mubona kuko hari igihe ahubwo abashobora kuba barakoze amakosa ni ya kuru iba iri ku ruhande wenda batanga amarandevu ku bantu ntibambwire wenda ni muri ofisi ntibambwire ngo hari kesini
icyo kintu iyo ndimo gutanga amarandevu abantu bose basengiye mu itorero Redeemed Gospel Church abantu navuga umuntu urembye cyangwa umuntu wese ufite ikese iri emergency please mujye mumushira mbere y'abandi bose kuko nicyo gihewe nahamagariye niwe murimo nahamagariye sinshobora kwirengagiza umurwayi nubwo uyu munsi umwuka wanjye wa nyuma washira sinshobora reka ibi twe kubijyaho impaka kuba hashize iminsi ushobora kutibuka uko iyo senario yagenze ariko uwagize ibyago n'uwakomeretse wayibuka nk'aho yabaye ejo ishobora kubitara nagenze neza mu by'ukuri kuko nkurikije uko yaganiriye inkuru ye nuko nawe utubwira ko wabahaga priorite bakinjira kandi wabaciyeho gusa nyine iyo biraho yaba ibyara ikindi kintu nibaza umuntu yakwibaza kibaza ati se niba barahageze bakakubona kuko utatanze randevu ntubakire cyangwa ntumenye ko barwaye ariko ntubaha umwanya wo kumva nanone njye nk'umunyamakuru nibaje twicaye nko ku murongo imbere y'ibiro bya meya kuko atari umunsi wo kutwakira akaducaho kandi meya ni umuntu dufata nk'utari inyangamugayo cyane ariko wubahiriza amategeko asiteriwe tumufata nk'umuntu tutashidikanyaho isaha iyo ari yose n'isogonda rimwe bikaba byaragenze bityo ariko reka twe kubigira impaka reka nguhe agatekerezo kamwe ku byagiye riba uziko kubera abantu bari naho ibyo kuvuga ngo bamuhe amahirwe ya nyuma bamuha ya kabiri umugabo bita Rugagi arambwiye ngo Bishop bita Rugagi aranyandikiye ngo mfite ibyangombwa binyemerera gukorera mu Rwanda akorera he naho akubwiye muzane kuri space please guys muzane muzamure umushyiraho mwese muceceke umuhe mikoro naho ibyo kuvuga ngo bamuhe amahirwe ya nyuma bamuha ya kabiri umugabo bita Rugagi arambwiye ngo Bishop bita Rugagi aranyandikiye ngo mfite ibyangombwa binyemerera gukorera mu Rwanda akorera he akorera hina hakubwiye muzane kuri space please guys muzamure umushyiraho mwese muceceke umuhe mikoro nanjye umpindi mubaze asubize amujyo nari pastor ibyo nahoze nibaza yavuze ko namwinye space ndayimuhaye najyeho umuhe mikoro mwese muceceke muri discipline mwumva mubaza ntamwubashye mumanure ndamubaza nk'umunyamakuru aransaba mike azamuke muzamure aze mubaze nk'uko Dr. Bishop muneza fanda pa Dr. Bishop ukaganira harimo kubana nkurahiye imana ko niwumva mubaza ntamubaza nk'umunyamakuru nk'umuntu mukuru ubaza undi abantu bari aho bose ntabarumva asha nanjye bisha kugira ngo aya mpano za aveho like mwazamutse mpita mbona undaraje abantu bati dore Scovia urabizi igihe ntabwo ibi bintu biteguye urabizi neza Scovia sibyo yaje nawe uraje ati dore pasiteri Rugagi na Scovia ntabwo ati ngawe noneho ngiye kuba umunyamakuru kandi n'imashini playing mubaze ibibazo nshingiye ku byo yavuze ku gihe nguyu arahari Bishop Rugagi nguyu arahari mike abandi mwese mufunge mike zanyu muri kiganire Mutesi na Bishop Rugagi mheshimiwa mchungaji amjambo sana mwiriwe neza Imana ishimwe Yesu.